Uyu munsi katurebera hamwe urundi rutonde rw'amazina atatu ajyanye, amazina y'abana b'abakobwa kandi amazina mashya, ariko noneho amazina arangwa na D cyangwa se amazina yibanzemo D. Nta gutinda, nk'uko bisanzwe, kaduhere ku mwanya wa nyuma tuza ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa 20 dufite amazina Tona Kinda Edna. Tona ni izina ry'Ikinyarwanda, Kinda ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, ryanakomoka mu Barabu, rikaba risobanuye umukobwa mwiza. Naho Edna ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ushimishije. Tona Kinda Edna. Ku mwanya wa 19 dufite amazina Beza Adila Dana. Beza ni izina ry'Ikinyarwanda, Adila ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ushoboye. Naho Dana ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, ryanakomoka mu Bwongereza, rishobora no gukomoka mu Butaliyani, rikaba risobanuye ngo "Uwiteka niwe mucamanza wanjye". Beza Adila Dana. Dukomereje ku mwanya wa 18, aho tubona amazina Gwiza Drina Diana. Gwiza ni izina ry'Ikinyarwanda, Drina ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, ryanakomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye urengera ikiremwamuntu. Naho Diana ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, ryanakomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye umuyobozi w'urugo. Gwiza Drina Diana. Ku mwanya wa 17 dufite amazina Uje Neza Daja Delmi. Uje Neza ni izina ry'Ikinyarwanda, Daja ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Burusiya, ryanakomoka muri Ukraine, rikaba risobanuye impano. Naho Delmi ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye umurinzi w'umunyacyubahiro. Uje Neza Daja Delmi. Ku mwanya wa 16 dufite amazina Gashami Dreya Darla. Gashami ni izina ry'Ikinyarwanda, Dreya ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye gukomera. Naho Darla ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye umukundwa. Gashami Dreya Darla. Dukomereje ku mwanya wa 15, aho tubona amazina Nezerwa Dua Darna. Nezerwa ni izina ry'Ikinyarwanda, Dua ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Barabu, rikaba risobanuye usenga, ryanasobanura urukundo. Naho Darna ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Butaliyani, rikaba risobanuye umukobwa w'urugo. Nezerwa Dua Darna. Ku mwanya wa 14 dufite amazina Utuje Dela Dilis. Utuje ni izina ry'Ikinyarwanda, Dela ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye uw'icyubahiro. Naho Dilis ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bwongereza bwa kera, rikaba risobanuye utunganye. Utuje Dela Dilis. Ku mwanya wa 13 dufite amazina Ahirwe Devi Adena. Ahirwe ni izina ry'Ikinyarwanda, Devi ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Cyongereza, ryanakomoka mu Gifaransa, rikaba risobanuye ibiryohereye. Naho Adena ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, ryanakomoka mu Budage, rikaba risobanuye umunyacyubahiro. Ahirwe Devi Adena. Ku mwanya wa 12 dufite amazina Mugisha Veda Devaki. Mugisha ni izina ry'Ikinyarwanda, Veda ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye ubwenge. Naho Devaki ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye uwa Nyagasani. Mugisha Veda Devaki. Ku mwanya wa 11 dufite amazina Mwiza Dita Diela. Mwiza ni izina ry'Ikinyarwanda, Dita ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bwongereza, ryanakomoka mu Budage, rikaba risobanuye umuyobozi w'urugo. Naho Diela ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, ryanakomoka mu Gifaransa, rikaba risobanuye uramya Imana. Mwiza Deta Diela. Ku mwanya wa 10 dufite amazina Ituze Dandi Elinda. Ituze ni izina ry'Ikinyarwanda, Dandi ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Bugiriki, ryanakomoka muri Scotland, rikaba risobanuye indwanyi y'umurava. Naho Elinda ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Espagne, ryanakomoka mu Butaliyani, rikaba risobanuye umukobwa mwiza. Ituze Dandi Elinda. Dukomereje ku mwanya wa cyenda, aho tubona amazina Kamikazi Breda Danea. Kamikazi ni izina ry'Ikinyarwanda, Breda ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Irelandi, ryanakomoka mu Butaliyani, rikaba risobanuye gushyirwa hejuru, naho Danea ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye impano, ryanasobanura umunyabwenge. Kamikazi Breda Danea. Ku mwanya wa munani dufite amazina Igabe Dila Serida. Igabe ni izina ry'Ikinyarwanda, Dila ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, ryanakomoka muri Turukiya, rikaba risobanuye ukesha umutima, naho Serida ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye ijuru. Igabe Dila Serida. Dukomereje ku mwanya wa karindwi, aho dusanga amazina Akeza Desi Darisa. Akeza ni izina ry'Ikinyarwanda, Desi ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Esipanye, ryanakomoka mu Gifaransa, rikaba risobanuye uwifuzwaga, naho Darisa ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Afurika, rikaba risobanuye ijuru, ryanasobanura imigisha. Akeza Desi Darisa. Dukomereje ku mwanya wa gatandatu, Mpano Dumi Edwena. Mpano ni izina ry'Ikinyarwanda, Dumi ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka muri Afurika, rikaba risobanuye ibisingizo, naho Edwena ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye inshuti y'ubutunzi cyangwa se inshuti itunze. Mpano Dumi Edwena. Ku mwanya wa gatanu turahabona amazina Mizero Nerida Denari. Mizero ni izina ry'Ikinyarwanda, Nerida ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Gifaransa, ryanakomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye umutsinzi, naho Denari ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Buhinde, ryanakomoka muri Amerika, rikaba risobanuye uhambaye. Mizero Nerida Denari. Ku mwanya wa kane, Atete Leda de Lavana. Atete ni izina ry'Ikinyarwanda, Leda ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye umukobwa, naho Delavana ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Ireland ku izina Delavan, rikaba risobanuye inshuti y'Imana. Atete Leda Delavana. Ku mwanya wa gatatu dufite amazina Kundwa Deka Dakari. Kundwa ni izina ry'Ikinyarwanda, Deka ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Afurika, ryanakomoka mu Bugiriki, rishobora no gukomoka mu Burusiya, rikaba risobanuye ubwenge cyangwa se ubuhanga, naho Dakari ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka muri Afurika, rikaba risobanuye ibyishimo cyangwa se umunezero. Kundwa Deka Dakari. Ku mwanya wa kabiri dufite amazina Ashimwe Disha Adari. Ashimwe ni izina ry'Ikinyarwanda, Disha ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye igikomangomakazi cy'umuryango. Adari ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, ryanakomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye uw'icyubahiro. Ashimwe Disha Adari. Ku mwanya wa mbere, ari nawo dusoreje urutonde rwacu, dufite amazina Aduhire Diva Denela. Aduhire ni izina ry'Ikinyarwanda, Diva ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye umukobwa wa Nyagasani. Denela ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Amerika, ryanakomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ngo ubucamanza bw'Imana. Aduhire Diva Denela. Wakoze cyane kubana natwe.